ndaza kuvuga kamaro ko kwatura n'icyo biri bivugaho kwatura ntago ari byo biduha imbabazi imbabazi ziva ku maraso Yesu Kristo yamenye urumva kuko hatabaye kumenyeka kwa maraso ariko hakabona principe yabyo ndaje mbigarukeho ariko abantu badukurikira tugomba kumenya kuko ari umuntu ugira ngo kwegereka ngumbwira wari uzi ko kwigisha abantu yuko imbabazi zituruka mu kwatura ari byo biborohereza gukora ibyaha none abantu nikiriro bagakwiye kwigishwa ntago ari kwigishwa kwatura gusa ntanubwo ari kwigishwa ngo byose byararangiye kuko imvugo dukoresha ifite ikisobanuro muri ubutumwa bwiza bungana n'uburyo tubuvuga nimba uvuga nabi abantu bazabwumva nabi ahubwo abantu bakeneye kumenya neza hatabayeho presumptions cyangwa se kuba ndi kwigisha ubu ngubu undi muntu arimo gutekereza ibyo ntavuze ahubwo abantu tugaca bugufi biravuga ngo mwakirane ubugwaneza ijambo ryatewe muri mwe nicyo kintu kibura mu bantu ngo ahubwo iryo ni ijambo ryiza nkunda cyane ngo ubuntu bw'Imana buzanye abantu bose ngo bwarabonetse ngo bugira gute butwigisha kureka rero butwigisha iminota ingahe butwigisha amasegonda cyangwa butwigisha igihe kingana gute ko tugira ngo ubuntu bw'Imana buhita bunyigisha aka kanya kureka ibyaha ahubwo bunshira muri process y'ishuri ryo guhora n'inyigisho uyu munsi ndabyuka nkamenya ngo iki ni icyaha nkakimenya ubuntu bw'Imana bukanyigisha hanyuma uko ngenda nkurikira bwa buntu bw'Imana biri ivuze ngo ubuntu bw'Imana buratwigisha bivuze ngo umwarimu ninde ni bwa buntu ni ubuntu bw'Imana reka turamutse inshuti bakunzi bacu bakunzi badukurikiye turi mu mwanya mwiza wo kuganira turi kumwe na pasteur ugiye kuganira natwe tuguhe akazi cyane pasteur urakoze cyane ngiye nitwa Theogene no wiringiye Imana nanjye nitwa Arsene manzi ndi umupasteur tunejejwe no kuganira nawe ni bwo bwa mbere ugeze kuri Nkundagospel wakwibwira abantu badukurikiye wenda badasanzwe bakumenyereye batanakoze bakakumenya mbere yuko dutangira kuganira nkuko nari nangiye mbivuga nitwa Arsene Manzi ndi umupasiteri wigisha ubutumwa bwiza nkaba ndi n'umuririmbyi gukora indirimbo zo guhimbaza Imana uri n'umuririmbyi wow ashanti kuganira n'umupasiteri w'umuririmbyi ntabwo ari kenshi ariko ngize amahirwe uwo muhamagaro ubifatanya gute tuba aricyo duheraho ni ikibazo cyiza nkunda kubazwa umuhamagaro ubundi kuri njyewe ni ukuvuga ubutumwa kuko iyo ndebe muri bibiliya ntabwo ubundi kuririmba ari umuhamagaro kuririmba ni igikoresho ni instrument yivuga butumwa rero uburyo mbifatanya ni ikintu kimwe nk'uko umuntu akoresha kuvuga ubutumwa ni nako umuntu akoresha n'indirimbo kugira ngo byose bihuze kuri cya kintu kimwe ari cyo kuvuga ubutumwa bwiza twishimiye guhita tuganira arabatazi itorero muteraniramo itorero nyoboye yitwa Alt of Worship tumaze umwaka afite igice dukora kuri online dufite Instagram na YouTube urebye Alt of Worship uratubona niho dukorera umurimo ubusanzwe mwateraniraga imbere y'uko covid ize twateraniye na Kimironko aho bita kuri Malaika School niho physical address yacu iri kugeza ubu ngubu tutaratangira ariko niho itorero ribarizwa reka tugaruke rero ku kintu twifuje kuganiraho cyitwa ivugabutumwa muri ino minsi mikuru ubona gute ivugabutumwa mu magambo make yo ukurikije kubona hariho social media hariho uburyo bworoshye haba pluralism yo kwamamaza ivugabutumwa mbese biroroshye ku bantu bose media irabyoroshya social media zarabikoze uyu munsi urabona ivugabutumwa rihagaze gute ku giti cyane navuga ngo technology irimo guha abantu amahirwe cyane yo gukomeza kumva ubutumwa bwiza ndibaza ko iyo i covid iza tuvuge n'imyaka icumi ishize ni bake bari kuba bavuga ubutumwa kuko icyo gihe ni bake bakoreshaga ivuga ubutumwa kuko ngiye ndibuka for example itorero nasengeragamo imyaka icumi ishize ntabwo nta na kamera twabaga dufite mu rusengero nubwo byabaga ari gusenga bikarangira n'uwafataga video yabagaraga telefoni yafashe gusa ariko urabona ko iyi covid yaje ikoma mu nkokora guterana kw'abantu benshi ariko bihurirana n'uko abantu benshi bakoresha social media bari kuri facebook bari isifi gusa kujyaho
ugatanga ubutumwa bwawe ugatambuka rero mu rwego rero rw'uvuga ubutumwa ubutumwa buravugwa igihe cyose amasaha yose ahago wenda icyo umuntu yakwibazaho cyane nubuye ubutumwa buvugwa cyangwa se nubuye ubutumwa bugomba kuvugwa kuko nge nawe turemeranya yuko ntago ari ibivuzwe byose aho ari ubutumwa bwiza iyo ngingo nayo navuga ko yateje polemike muri iki gihe ubona ko abantu bibaza se koko ibiri kuvugwa ni ubutumwa rimwe na rimwe umuntu wese ushinze itorero ushinze idini koko arimo aravuga ubutumwa wibonamo imbogamizi mu bivugwa ya ntabwo haburamo nibyo mvuga ushobora kundeba akabibonamo imbogamizi nta bintu byuzuye ijana ku ijana ariko nibaza yuko mu kuvuga ubutumwa twagombye kumenya ubutumwa bwiza buvugwa n'ubuhe uyu munsi abantu baribaza kubera kubona amatorero agenda avuka ari menshi abapasiteri ni benshi abavuga ubutumwa ni benshi rero igihe cyose rero muri mu mitekerereze y'abantu ibintu bibaye byinshi abantu batanda kuvuga ngo noneho biradukonfuzinga bibaye byinshi ariko abantu bashobora kuvuga ibintu bitandukanye ariko ukuri kw'ijambo ntabwo guhindukana n'ubwo kuba kuri dependent nuko umuntu avuga cyangwa se uko ameze ubuzi ibyo abapasiteri hari umuntu wakorera akabona baracyari mutoya abaye pasiteri ryari ninjiye mu muhamagaro w'ubupasiteri ashize imyaka umunani ariko nimitswe bya bindi bavuga kwimikwa mbese kubijyamo ofishali mu 2018 ufite famiye famiye mvukamo igukomokaho aya ntabwo ndayigira biragoye ko umupasiteri udafite umuryango udafite abana utarabyara utaranashaka navuga ngo ntibisanzwe kuvuga ko bigoye na ntibigoye ariko wenda ntibisanzwe kuko atari byo bimenye we ntabwo ujya uhura n'imbogamizi zituma urumva hari abumunga n'abakiri bato cyangwa se b'abajene cyane ko nawe ukiriwe bigaragara ko ukiri mutoya kubumvisha kuri pasiteri kakugora nibyo ngibyo rwose ibyo ni ukuri ntabwo umuntu ntabwo wavuga ngo uyu pasiteri ngo umuntu ahita abyemera ari igihe agira ngo ni burayi uri gutera cyangwa ni izina ni nickname kubera ko nyine ukuntu dutekereza pasiteri agomba kuba ameze agomba kuba ari umusaza uhora yambaye amakoti ariko iyo ushishoje neza ndagira ngo n'abantu bazi iby'umurimo w'imana ntabwo batinda cyane kuri appearance n'imyaka umuntu afite no kwangana kuko turebye nk'abigishwa uhereye kuri yesu wenyine yatangiye umurimo afite imyaka ingahe yari afite 30 kandi abigishwa bose yarabarutaga kandi umukuru muri bo twavuga wenda ko ari petero numva bari hasi araho nasomye mu makomantere ntabwo biri muri bibiliya ariko araho bavuze ko ari bamwe bari bafite n'imyaka 18-17 mu bigishwa ba yesu so imyaka ntabwo ariyo ikantaho ngo ni byiza ndasenga ahubwo cyane kuba twabona urubyiruko rwinshi rw'abapasiteri bahagarariye kuvuga ubutumwa harimo n'ababibonamo imbogamizi ariko ukaba ati iyi generasiyo irimo abapasiteri bakiri bato cyane nayo ishobora kuba izahinduka vuba cyane abandi bakaba bati ese izabasha gukonsavinga bya bindi by'agakiza kurusha uko abakuru babirwaniraga ahubwo kugira ngo ngiye mbibone nk'imbogamizi nayibona nk'umugisha ku rugero hari umwe mu pasiteri nabonye interiviwe yitwa Rutayisire yarimo avuga aganira avuga ibintu byinshi sinzi niba ari kuri iyi tv cyangwa ku yindi avuga uburyo mu myaka ibiri azaba avuye muri asoje aba agiye muri pansiyo hanyuma mu magambo yavuze ngo afite impungenge afite ubwoba bw'uko ari buvemo nta bantu asize bafite ishyaka ry'umurimo w'imana ni ukuvuga ngo rero ku mutima umubajije yakubwira ngo igitangaza imana yamukorera ni uko yamuha urubyiruko cyangwa se abantu bakiri batoya binjira bagakorera imana rero ahubwo ngo tubifate nk'imbogamizi ahubwo twabifata ahubwo nko kuvuga ngo imana irimo irahagurutsa indi generation y'abantu bafite imbaraga urubyiruko ni abantu bafite imbaraga ni abantu bafite ubwenge ni abantu bari sharp bashobora kugenda ahantu hose nta kintu kibafashe rero ndumva ngewe ahubwo twabifata mu buryo bwiza kugira ngo turebe za mbogamizi zindi abantu batekereza ko byagora umuntu ukiri mutoya kuba
yakorera Imana. Nawe wavukiye mu muryango wa gipastor? Oya, mu muryango wacu ni njyewe pastor wa mbere. Abenshi ahita batura wenda n'ababyeyi be baraba pastor, wenda niyo mpamvu byaje nawe bigahita bimugeraho. Oya, mu rugo papa ntabwo ari pastor, ababyeyi ntabwo baraba pastor, ariko abo tuvukana nakuze tujya gusenga turi abakristu, abo ntabwo twavuze turi abakristu, navutse ahari abandi b'abakristu abasha kutuyobora muri iyo nzira. Umupira wanditseho ngo Jesus is my daily song of joy, bishatse kuvuga iki? Yesu ni indirimbo yanjye. Kuki ari byo wambaye? Ubutumwa bwiza tugomba kubuvuga uko bimeze kose. Ubundi busanzwe nkunda kwambara imyenda yanditseho ibintu, ariko niyo yanditseho ikintu ngomba kubivuga ubutumwa. So rero niyo mpamvu akenshi uzambura nambaye umupira wanditseho ngo Yesu yagize gutya, Jesus is this and that. Yeah. Okay. Watubwiye ko uri umuhanzi umaze kugira ibihangano bingana gute? Ibihangano ni byinshi, hari ibyo mperuka gukora ukwezi gushize biri kuri YouTube yanjye yitwa Manzi Official. Nkora indirimbo zo kuramya, indirimbo zo guhimbaza. Yeah, namaze igihe kinini nkora ibyo kuramya no guhimbaza mu rusengero aho nasengeraga, ariko igihe kiragera ndavuga ni none reka mbikoresha byose mu buryo bwo kuvuga ubutumwa bwiza bw'Imana. Murakoze cyane. Ndatekereza ko umuntu yaba akumenyeho ariko ntararenga gatoya. Ubutekereza nk'iyo uri mutekereza kuzashaka umudamu uzashaka pasiteri, uko bizaba bimeze bite? Umutekereza ute wowe cyangwa ubitekereza gute? Biragoye gusobanura uburyo wabitekereza. Ikibazo cyakiriye kirakomeye. Ubitekereza ute? Uba wumva uzashaka no mu pasiteri kazi? Uba wumva icya mbere ntekereza umuntu duhuje, iyo compatibility, umuntu muhuje. Ubwiza n'ibindi byose ni byiza, nabyo umuntu areba bwa mbere yarebye umuntu, ariko icyifuzo cyo mbaje ngo cyo ntekereza ni umuntu tujyana ku murongo umwe, dufitanye misa, ufite passion nawe yo kuba yakoresha impano yo kuvuga ubutumwa. Ashobora kuba atari umupasiteri nkanjye, ariko mu byo akora byose, muri dreams ze, mu muhamagaro we, ashobora kuba nawe afite ishaka ryo kuba yamenyekanisha Yesu. Reka tugaruke rero ku ngingo yacu nyamukuru yivuga butumwa. Muri ino myaka hagiye hagaragara ko hariho ibyo nawe wigeze kwivuga hari ibyitwa ubutumwa, ariko wasanga atari nabwo. No mu gihe cya Pawulo ariko byabayeho, aho usanga abantu Pawulo yigeze kuvuga ngo Imana yabo ni inda. Pawulo hari igihe yagize ifuhe rwose amera nk'ubabwiye kundi, hari n'andi mazina yakoresheje Bibiliya y'Ikinyarwanda abayisemuye bakoresheje nashaka kuvuga. Uyu munsi nawe uri umupasiteri ukiri muto, ubona urubyiruko ruri tayari guhangana n'izo nyigisho ziriho nyinshi zinagamije navuga ngo koroshya iby'agakiza, ubona urubyiruko ruri tayari? Nawe reka ngushyiremo, mubona mwiteguye guhangana nabyo kugira ngo muzagume muri wa murongo wivuga butumwa biri nadushakamo? Ni ikibazo cyiza kandi gikomeye. Ntabwo nasubiza ngo turi tayari, ahubwo ndasenga ngo tube tayari, kubera yuko ikintu gikomeye kigize ubukristu ndetse n'itorero muri rusange ni inyigisho. Nyamara iyo pati, icyo gice cy'inyigisho nicyo abantu birengagije imyaka myinshi cyane, bivuye cyane cyane hano mu Rwanda. Usanga gusenga cyangwa se itorero hari ibintu byinshi itindamo kurusha kwiga no kwigisha. Usanga turashaka kuryoherwa ibihe byiza, ibiterane, gusimbuka, kuririmba, ibyo byose byakagombye kuba byiza, ariko si byo by'ingenzi. Buri kintu cy'ingenzi gifasha umukristo, gifasha n'itorero gukura, rituma n'itorero rigira impact mu gihugu no mu isi, ni inyigisho nyazo. Rero ikibazo cyo kuvuga ngo ese urubyiruko ruri tayari, ni gute rwaba tayari? Ahubwo nakwibaza se urubyiruko rushaka gukorera Imana cyangwa se ruri gukorera Imana ruri kwiga iki, ruri kumva iki, ruri kwitegura mu buhe buryo? Kuko intambara ikomeye ihari ni intambara
y'inyigisho ari byo twita inyigisho z'ubuyobe n'ibiki wenda ibyo wita ubuyobe si byo ngembo n'ubuyobe biterwa na namaso tureba n'uburyo twarerewemo ariko ikintu cyatuma tubisobanura neza aho kugira ngo dutinde tuvuga ngo uri abantu benshi batinda bavuga bashaka kumenya izubuyobe n'izihe ngo amoko 10-20 y'inyigisho z'ubuyobe ugasanga dushaka kuba abapolisi dushakisha izo nyigisho zose ariko ntiwazivamo ntabwo urugero iyo abantu tuvuge barimo nk'igihugu abantu bari kwigisha abantu uburyo wamenya amafaranga ya y'inkorano ntabwo bicara biga ngo bagende bige buri muntu ukora fake notes kuko bahora bahanga bushya ahubwo icyo bakora nuko bafata original ifaranga nyaryo bakaryika bakiga kintu cyose kigize inoti tuvuge inoti ya 5 bakareba ibirangantego imibare iriho amabara bakoresha amasinyatire byose bakabyiga bakabifata na iyo bageze hari hanze iyo bahuye na note ya fake ngwini pirate so uburyo itorero turwana n'inyigisho z'ubuyobe tubikora nabi aho kugira ngo twicare twige ahubwo inyigisho nyazo ni izihe ubutumwa bwiza ni ubuhe ijambo ry'Imana rivuga iki tukabitinda no igihe cyose rero satani cyangwa abantu bazazana inyigisho zitari zo tuzaba duhagaze kuko tuzaba duhagaze kukuri nicyo kintu mbona gihari cyane kandi tugomba kwita uko kwigishwa naguhagaze kuri kiye kigero nago wenda navuga ngo urugero rumeze ariko hanini ngiye uko mbireba n'uko mbitekereza haracyariho karanse yo kwigisha ubutumwa bwiza bw'ukuri ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo hari inyigisho nyinshi zihari ariko ntabwo dutinda ku butumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana ukuri ko bivuga ngenshi kuvuga ibintu nshobora kuzana nkavuga ibitekerezo byanjye narangiza ngakotinga icyanditswe nataha kuvuga ngo rwose uriya muntu yatubwirije ariko navuze amagambo yanjye navuze ibitekerezo byanjye navuze filozofi zanjye ndangije vuga ngo mu izina rya Yesu urumva rero nicyo kintu gihari cyangwa se nkaza nkabasetsa nkavuga utuntu nkabintateni nka udukoryo mukanadukupa mukatwoherezanya so kuvuga ngo rwose uriya mupasiteri yuzuye amavuta ariko se niki kigaragaza amavuta niki kigaragaza inyigisho nyazo ni content y'ibyo navuze muri make rero ubona ibyigishwa bimwe nawe animasiyo kuri wo navuga ngo abantu bigisha ijambo ry'Imana bakeneye gusubira muri content nyayo y'ubutumwa bwiza content ya bimeze ite duhe nk'ibintu bice bya biri muri content muri mu Baroma igice cya mbere umurongo wa 16 biravuga ngo erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni kuko icya mbere ari imbaraga y'Imana kabiri ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki aha ubu ngo ubutumwa bwiza ni iki ni imbaraga y'Imana imbaraga z'Imana ntago ziba handi hantu ntabwo imbaraga z'Imana nzibona kuko nasimbutse cyangwa nasakuje birimo ngo ubutumwa bwiza ngo ni imbaraga y'Imana muri magambo ntabwo nshobora kubona imbaraga y'Imana ntabikwiye ubutumwa bwiza reka wenda ntangire urugero tujya tuvuga ngo reka ngende gusengera ahantu runaka makuru imbaraga cyangwa se ngende kureba umuntu runaka andambike ibiganza kugira ngo mbone imbaraga ntabwo abantu dushakisha imbaraga ahantu cyangwa se mu bintu cyangwa mu bantu ariko biri katwereka ngo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo niyo mbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa none agakomeza akavuga ngo muri bwo ni namo gukiranuka kuva ku Mana kwahishuwe mu isi ikintu kitu kibangamye isi cyangwa se ikintu isi iri kurira buri munsi ni gukiranuka twabuze abantu bakiranuka abantu bagenda birukanwa mu kazi cyangwa bagakurwa mu maofisi yabo kubera kubura gukiranuka na Bibiliya ivuga ko naye Satani ajya kuva mu ijuru Imana imwirukana biravuga ngo Imana yamubonyemo gukiranirwa ngo gukiranuka ni ikibazo gihangayishije isi ibintu twita ko bikiranuka hano iyo ugeze iburayi babyita gukiranirwa nugenda iburayi barakubwira ngo biri right mu mategeko yabo yuko umugabo n'umugabo babana cyangwa umugore n'umugore ariko waza
ahandi mu kindi gihugu bagavuga ngo icyo ni icyaha so kuri bo no gukiranuka kuri twebwe no gukiranirwa isi iri confused ku kintu kinekeye gukiranuka cyangwa se kuba inyangamugayo cyangwa se kuba imfura hanyo bibiri kavuga ngo muri ubwo butumwa bwiza niho gukiranuka kuva ku mana guhishurwa so umuntu ushaka kubaho akiranuka umuntu ushaka kumenya ibanga ryo kubaho ubuzima bukiranuka nahandi yabusanga atabukuye mu butumwa bwiza so turukene kumenya ngo ubutumwa bwiza niki aho ubutumwa bwiza birivuga ngo ni mu cyongereza bita good news niyo definition ya good news buri iyo ugiye kureba amakuru ntabwo amakuru atinda kubwira ibintu bizaba ejo nubwo hari igihe babivuga ariko akenshi amakuru bavuga iki ibyabaye uwo munsi ibyahise so good news ni amakuru meza y'ibintu byabaye n'ibiki byabaye nibyo Yesu yakoze Yesu yaraje Yesu yabaye muri isi akiza impumyi mu murimo myiya akiza abarwayi akora ibitangaza Yesu yagiye ku musaraba arapfa Yesu yagiye kuzimu atsinda satani n'urupfu Yesu yarazutse Yesu yicaye buryo bwa data Yesu azagaruka aho ina makuru ni yagize ubutumwa bwiza mari magambo iyo mvuze ubutumwa iyo mbwirije simvuge Yesu nibyo yakoze banavuze ariko nako banavuze ubutumwa bwo wagiye hirya y'icyo Yesu ashaka eh kuko ubutumwa bwiza the content umutima ubutumwa bwiza ni Yesu Kristo so it doesn't matter ibindi navuga nubwo najya mu sezerano rya kera nkavuga Paulo nkavuga sorry Mose Dawidi Mefibosheti nde nindangiza ntavuze Yesu nago zavuze ubutumwa bwiza yeah icyo nicyo kintu rero abantu bakeneye okay uyu munsi yari inyigisho nyinshi zina confusing abakiri bato abandi bakavuga ngo ziraborohereza twarakijwe byararangiye abandi bati ningisho z'ubuntu ati abakuze cyangwa se bazigisha navuga ngo young generation baravuga yuko abakuze batamenye impano y'Imana twakiriye kuko bati murakomeza ibintu kandi Yesu yoreje ibintu ubifata ute kuko urubyiruko nirwo akenshi ubona ruri muri ibyo bintu cyane urabifata ute ndabifata mu buryo bubiri kugira ngo mbisubize ngomba guhagarara ijambo ry'Imana n'ikivuga kuko ari gihe wena turwanya ngo abatubanjirije ariko ari amaranga mutima cyangwa se tukarwanya urubyiruko byose ari amaranga mutima bose hariho conflict buri ari conflict ya generation hari bamwe babayeho barimo kubona ko wenda igihe cyabo barimo barasaza bakavuga ngo itorero rarindibutse itorero ni ndisigira abantu bana baza bari byose bayo abana nabo bakavuga ngo si aba basaza umuntu ababwira kugura kamera ntibategize kamera icyari cyo umuntu ababwira kugura light bano basaza bavyo rero ugasanga umuntu arashaka kuvuga ubutumwa atari ubutumwa bw'ijambo ry'Imana ngo ubutumwa bw'ibihebye urumva nk'imyama ngo reka twigishe kugira ngo dufate urubyiruko ya ubutumwa bwiza ntabwo buhinduka ubutumwa bwiza bw'abasaza nibwo ubutumwa bwiza bw'urubyiruko n'ibindi byose so ngarutse ku kibazo cyawe kibijyanye n'inyigisho z'ubuntu nk'uko zitwa ubuntu bw'Imana ikibazo abantu bafite ku buntu bw'Imana suko si ijambo ubuntu cyangwa si nibyo abantu bayitekerezaho ahubwo ni ukudasobanukirwa icyo ubuntu bw'Imana bukora nta muntu hano tugiye tubaza tugiye hano muri uyu mujyi wa Stock tubaza abantu umuntu ukeneye ubuntu bw'Imana buri wese arabwifuza niyo uryamye nijoro ukabyuka ntabwo umenye uko byagenze hagati yo kuryama no kubyuka iyo ubyutse hari umuntu ejo bundi numvise rwose nzi waryamye nijoro aganira n'umugabo we neza mu gitondo ageze saa sita atarava mu cyumba bagiye kureba basanga yagiye ntabwo ushobora kubisobanura so hari ababyu arabaryama ntibabyuke iyo tubyutse uravuga ngo rwose ni ubuntu bw'Imana turabiririmba turabyifuza kubera ko ubuntu bw'Imana ni iki ubuntu bw'Imana ni ibyo Imana iguha utari ubikwiriye ni Imana guhitamo kuguha umugisha wari ukwiriye ikindi kintu ni Imana yagukunze utabikwiriye birimo ngo Imana yakunze abari mu isi cyane bituma itanga umwana w'ikinege hejuru ntiyavuga ngo mu isi habaye inama ngo abantu baricara abagabo imfura ziricara ziravuga ngo none reka dutumire Imana izidupfire oya abantu bari abanzi b'Imana badashaka Imana batayikunda ariko Imana kubwo urukundo rwayo iraza itanga umwana w'ikinege
rero tugomba kwemeranya tutajya no ku ruhande yuko bibiliya nabivuga ngo twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ngo ntibyavuye kuri twe ahubwo ni impano y'Imana ngo ntibyavuye no ku mirimo yacu kugira ngo atagire umuntu wiradiye now tudakijijwe n'ubuntu twaba dufite icyo kwirata tudakijijwe n'ubuntu nahagarara ngavuga ngo rero murabizi navutse mu muryango w'abakire natanze amafaranga niyo mpamvu nkijijwe ningira no mu ijuru Imana ikambaza ngo niki kintu wanyereka kugira ngo nkwemerere kwinjira mu ijuru navuga wenda natanze amaturo menshi cyangwa nararindwe cyane nta kindi gisubizo nabona ahubwo ikizanyijira mu ijuru ndavuga ngo nuko wowe Imana wandebye mu byaha byanjye urankunda urazurankiza kugubuntu icyo nicyo gice cya mbere nshagura ngo twese tumenye kandi nizera ko umupasteri wewe wese cyangwa umuntu wese ukijijwe ashobora kwemeranya nanjye yuko agakiza afite ari kubw'ubuntu bw'Imana kandi ubutumwa bwiza rero naho ngo bushingiye yuko ubuntu bw'Imana aribwo bwadukijije na ikibazo kiza kuvuka cyanavutse no mu gihe cya Pawulo igihe yandikaga igitabo cy'Abagalatiya ugisomye neza ni igitabo Pawulo yanditse atari no muri mudu nziza kuko harimo n'ibitutsi urumva ikibazo cyabaye niki nuko yaragiye mu Bagalatiya abigisha ibingibi bimaze kuvuga ko bakijijwe n'ubuntu ko ari abanyamahanga batari bakwiye no kuba ari abana b'Imana ariko Imana ikabakiza kubw'ubuntu amaze kuhava agiye ahandi haza abayuda baba mu cyongereza bita abajudayizazi ni abantu bari bafite misiyo yo kugenda mu banyamahanga bakabahindura abayuda yego urumva noneho bajya hahandi Pawulo yaravuye kwigisha barabwira ngo rero Pawulo yababwiye iki barababwira ngo yatwigije ku Imana yadukunze ko natwe kubwo kwizera gusa tutarinze tujya mu mihango y'abayuda ko natwe dushobora kwakira agakiza abo bantu barababwira ngo yarababeshye nta gakiza mushobora kubona mutongiye kandi namwe kunyura mu byo twanyuzemo barabwira ngo rero namwe mugende mukebwe hanyuma mukurikize amategeko yose mubone kwakira agakiza noneho birabafata abayuda bakoraga ibintu uburyo bubaraga amategeko byabo bikaze cyane ibi tuvuze gukebwa no mu kujya gusenga abagabarano banyuraga bakazamura ikanzu kugira ngo bamakinge shuwa neza yuko ukebwe nkaho hari abadiyakoni bari ku muryango bashinzwe kumakinge shuwa ko umuntu uje gusenga yakebwe kuko niba utarakebwa ntabwo meze neza Pawulo rero yumvise ayo makuru biramubabaza cyane niyo mpamvu usoma kiriya gitabo uvuga ngo ninde w'abarozi ngo mwatangiye mu by'umwuka none mushyira umubiri abari benshi basomye amagambo kugira ngo mwatangiye musirimba none murangije musinzira ya mwatangiye mu by'umwuka mu mani magambo mwatangiye mwakiye ubutumwa bwiza kw'Imana yakije kubw'ubuntu noneho murangije mushaka kongera imirimo yanyu no gukebwa n'ibindi byose so ikibazo kibaho nuko umuntu avuga ngo none ubwo nakijijwe kubw'ubuntu reka none nange nikebe nange nikebagure reka nange nerekane Imana ko nange nshoboye reka nange nyereke yuko nshobora gukira babikora bate bavuga bati nakijijwe ariko ngiye gukoresha imbaraga zanjye kugira ngo nkiranuke ngiye gusenga cyane kugira ngo nemeze Imana nyamara gukiranuka ni byiza gusenga ni byiza nk'urugero nshobora kubyuka mu gitondo navuga ngo uyu munsi ntabwo ndi bucumure abenshi turabikora cyane uyu munsi ndashaka kugenda mu nzira yo gukiranuka nta muntu ndi butuke ntabwo ndi bubwire nabi ariko utararenga umuryango umwana umukozi umugabo cyangwa undi muntu akagukoresha nk'akantu ugahita umutuka mu mbaraga z'umuntu muri kamere y'umuntu ntibishoboka ko yakwiyemeza aho rero ugeze no havuka ikibazo uramututse wa mugani birabaye nubwo ntahita byifurize aho no havuka ikibazo hakorwa iki mu gihe bibaye kandi kaba ku muntu w'umukristo w'umwizera yakora iki dore ikintu twibagirwa hari ijambo tuzi twese ariko tudatekereza igisobanuro cyayo gukizwa tubyita kuvuka ubwa kabiri nuvuga ngo hari ikintu cyo kuvuka umwana uvutse ntabwo umwana avuka mu gitondo umutume amazi cyangwa umutume kujya kuvoma urumva ntabwo twemera iyo process y'ikintu cyitwa gukura kuko nyuma yo kuvuka
hagomba kubaho gukura. Umwana ni iki kintu gituma umwana akura? Umwana aragaburirwa, umwana ahabwa amata. Petero yavuze ngo mwifuza amata adafunguye. So twebwe turashaka gukizwa mu gitondo twite duhinduka. Ni nayo mpamvu abakristo benshi batanakura, kubera ko twebwe abavuga butumwa tuza tubarundaho imitwaro, tubashiraho pressure yo guhinduka no kureka ibyaha no kuva mu byaha ako kanya overnight, kandi bitabaho. Kandi umwana wa wibyariye mu mubiri udashobora kumuha amata mu gitondo ngo ahita aba umugabo ajye kurongora. Murabyumva neza? So umunsi umwe na Petero muri Bibiliya barabivuze, baba ngo kuki mwikoreza abantu imitwaro na basogokuru banyu bananiwe? Ruma, hari igihe twebwe mu kubwiriza kwacu dufata abantu amaso yabo tukayakura kuri bwa bantu, kuko ubuntu bw'Imana bwadukijije ni nabwo ubuntu bw'Imana buduhindura. Ariko mu kwandikira Tito yaravugiye ngo buratwigisha. Yes, ndabishimiye cyane. Nta shuri ndabonaho muri iyi si, twese twarize. Nta shuri nigeze mbona umuntu ajyaho agenda mu gitondo mu ishuri agahita asohoka bakamuha diplome. Mu ishuri habamo process, habamo igihe. Ngo ni ijambo ryiza nkunda cyane, ngo ubuntu bw'Imana buzanye abantu bose ngo bwarabonetse ngo bugira gute butwigisha kureka. Rero butwigisha iminota ingahe? Butwigisha amasegonda cyangwa butwigisha igihe kingana gute? Ko tugira ngo ubuntu bw'Imana buhita bunyigisha aka kanya kureka ibyaha, ahubwo bunshira muri process y'ishuri ryo guhora n'inyigisho. Uyu munsi ndabyuka nkamenya ngo iki ni icyaha, nkakimenya. Ubuntu bw'Imana bukanyigisha, hanyuma uko ngenda nkurikira bwa buntu bw'Imana. Biri ivuze ngo ubuntu bw'Imana buratwigisha, bivuze ngo umwarimu ninde? Ni bwa buntu. Ni ubuntu bw'Imana. So mwene mpaga kugira ngo nzige neza minuze, nuko nkomeza komatana n'iki? Nubwo buntu bw'Imana. So I have to have a relationship nubwo buntu kugira ngo buzabashe kunyigisha. Ikibazo kihaba nuko ubuntu bw'Imana tubushira ku ruhande, tukibwira ko muri twebwe dufite imbaraga zo kwigisha kureka ibyaha. Abadukurikiye ayo majwi mwumva inyuma ni imvura, turi mu mvura, mbona tekereza ko itaza kubarogoya cyane. Turi kuganira na pasiteri. Tukiri kuri iyo ngingo, umukristo wawe yagize gutya mu uyoboye akagwa mu cyakaza cyangwa ngewe? Oya, reka mvuge umukristo, niyo kuvuga pasiteri. Wemera ko yagaruka kukubwira ati nagize intege nkeya nsengera, urabyemera? Kandi asanzwe akije byaba ari amahirwe akomeye, aho kugira ngo akore icyaha agende kubera kwiciraho iteka. Nakwifuza ndanasenga ko akivayo. Impamvu mikubajije ni uko abigisha izo nyigisho, sinzi kugeza ubu sinamenya uruhande uriho, ariko abigisha izo nyigisho bavuga bati twarakijwe byararangiye, wikwira kugaruka kundeba, nta mpamvu yo gusaba imbabazi. Ntabwo umukristo asaba imbabazi, imbabazi twarazigiriwe byararangiye. Umunsi twakiraga Kristo. Kuri wowe sinzi rero ko ubyumva. Ikibazo ndacyumva cyane. Twese umuntu rwose utemera ko icyaha ari ikibazo afite ikibazo, reka mpera aho ngaho. Kuko uretse no mu by'Imana, n'impamvu dufite polisi, dufite amategeko, nuko n'igihugu nacyo kirabizi ko icyaha ari ikibazo. N'icyatumye Yesu aza kudupfira nuko icyaha cyari ikibazo. N'impamvu Imana yavuze ngo reka bano bantu mbakize, nuko icyaha cyari ikibazo. Cyari ikibazo gikomeye ku buryo tutashobora kukikuramo. Igihe Yesu yavuga ngo byose birarangiye, yavugaga iki? Yaravugaga ngo ideni mwari mufite, kuko kubera ibyaha twagiye mu ideni tutashoboraga kwishyura, kandi iryo deni ni Imana yonyine yashobora kuryishyura. Rero uhere ku Mana ukagera ku bantu badakijijwe, no kuri twebwe icyaha ni ikibazo. Rero kuri njyewe ntabwo nshobora kumva ko umuntu avuga ngo umuntu ari mu byaha umuvuge ngo okay, ni sawa rwose, ikomeretse itorero ryabitakaje umurongo. Kuko impamvu itorero ririho ni ukugira ngo abantu bagere mu guhinduka nyako. Harimo batabyita ibyaha, ariko bakavuga yuko sinzi indi mvuga bihari, ariko bakagaragaza ko umuntu wakijwe atongera gukora icyaha. Oya, ubwo ababivuga simbazi, nanubwo nagenda nkometega ku byo bavuze, ariko
ibyo byaho ari kwirengagiza nabiravuga ngo umuntu utekereza ko adakora icyaha yabahise imana ibinyabinyoma aho niho abikora cyane niho hazi ikibazo ku murongo urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya mbere umurongo w'umunani kugeza ku icyenda ariko reka nsome icyenda abonye naravuga ngo ariko nitwa turi ibyaha byacu niyo yo kwizerwa kandi kirano cya kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose hanyuma byo kwatura niho hazi ikibazo ikindi gikomeye ni ikintu kitwa intambara yo kurwana intambara nziza iryo jambo rigaruka muri bibiliya kenshi unyemere wenda usobanure neza uko nzi ibyo byanditswe urimo kumbaza kuko ikibazo urimo kumbaza ni ikijyanye no kwatura sibyo ariko ikibazo aho bikiri kubera ikibazo nuko twibaza ko tubabarirwa kuko twatuye sibyo ntabwo mvuga ko kwatura ari bibi oya ahubwo ntabwo tugomba kuvuga ijambo ry'Imana uko ritari sibyo Bibiliya ivuga neza ku bijyanye n'imbabazi sibyo kuva mu isezerano rya kera kugeza isezerano rishya uko Imana itanga imbabazi ni ibintu bizwi ni principe idahinduka Bibiliya ivuga mu Baheburayo ngo hatabaye ukomereka kw'amaraso ntabwo imbabazi ishobora kuboneka niyo mpamvu n'igihe cy'Abayisraheli Imana itashoboraga kubababarira batarinze bamena amaraso Imana yashoboraga kwemera ko bafata n'ihene ihene idafite aho ihuriye n'Imana ariko kuko ifite amaraso cyangwa intama bakamaza bakamena aya maraso Imana ikabona gutanga imbabazi muri magambo ntabwo Imana ishobora kubabwira ngo niba mwakosheje mwature ndababarira oya bashobora kwatura imbere cyangwa nyuma ariko bagombaga no kumena amaraso kugira ngo imbabazi ziboneke ariko izo mbabazi murabizi yuko zabaga ari imbabazi z'igihe gitoya kuko ni ihene amaraso y'ihene se yakuraho ibyaha by'abantu na niyo mpamvu na Yesu nawe aza kuza igihe Yohana yamubonye muri Yohana gice cya mbere yavuga ngo nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abantu impamvu yamubonye mu ishusho y'intama niki nuko igikorwa intama zakoraga mu isezerano rya kera nicyo gikorwa yaraje gukora noneho mu buryo bwiza intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi muri magambo ni nk'aho Imana yavuze ngo intama mwanzaniraga nta kazi zakoze reka noneho ngewe nizanira intama yanjye ariwe Yesu Kristo ukuraho ibyaha so nuvuga ngo igitambo imbabazi zacu ndashaka kuvugaho ndashaka ngo manze nsubiraho bishingiye mbere yuko ngaruka ku byo kwatura ndaza kuvuga akamaro ko kwatura nicyo bibiri bivugaho kwatura ntabwo ari byo biduha imbabazi imbabazi ziva ku maraso Yesu Kristo yamenye urumva kuko hatabaye kumenyeka kw'amaraso ariko hakabona principe yabyo ndaje mbigarukeho ariko abantu badukurikira tugomba kumenya kuko hari umuntu ugira ngo reka nkumbwire wari uzi ko kwigisha abantu yuko imbabazi zituruka mu kwatura ari byo biborohereza gukora ibyaha mbikubwire kuko numbwira ngo igihe cyose natuye ntababarirwa oke reka ngene nikorere ibyo nshaka pfa kuba nimvayo ndi bwature sibyo ngiye ndumva ahubwo ibyo ngibyo ari byo bituma ahubwo nagenda nkabikora pfa kuba gusa mucungane n'amasaha mbikore byose wenda sigaze agahe gatoya sinze kuruha cyane ngo mpite ndyama ndare ntatuye ariko ubwo bambwiye ubwo pasi yambwiye ngo Imana itubare iyo twatuye ndagenda nsambane nibe muri byo nshaka byose ariko pfa kuba nibuka kwatuye nawe yuko byose Yesu yabirangije ngo nibyo akora nibyo azakora nawe ikibazo rero kiragaruka mu mudendezo so none abantu nikiri bagakwiye kwigishwa ntabwo ari kwigishwa kwatura gusa nta nubwo ari kwigishwa ngo byose byararangiye kuko imvugo dukoresha ifite ikisobanuro muri ubutumwa bwiza bungana n'uburyo tubuvuga nimba uvuga nabi abantu bazabwumva nabi ahubwo abantu bakeneye kumenya neza hatabayeho presumption cyangwa se kuba ndi kwigisha ubu ngubu undi muntu arimo gutekereza ibyo ntavuze ahubwo abantu tugaca bugufi biravuga ngo mwakirane ubugwaneza ijambo ryatewe muri mwe nicyo kintu kibura mu bantu reka ntuze manze nikuremo ibyo ngiye ntekereza ku byo bavuga manze numve ijambo ry'Imana icyo rivuga nawe navuze ngo icyambere nuko imbabazi zacu twahawe zituruka igitambo Yesu yatanze kandi Yesu yitambye rimwe muri magambo nimba imbabazi zizanwa no kumeneka kw'amaraso nimba mbabarirwa buri munsi ngo amaraso agomba kumeneka buri munsi sibyo igitambo cya Yesu cyarekuriye imbabazi z'iteka ryose kandi ntabwo ari ku bakristo gusa
n'abatarakizwa bose imbabazi zararekuwe ahubwo ikiriho nuko wenda bose batarabye accessing n'umuntu uzarimbuka ntago azarimbuka ko Imana itamubabariye azabirimbwa nuko atizeye imbabazi z'Imana yamuhaye urabyumva neza so iyo umuntu yakiriye agakiza aba yakiriye imbabazi z'Imana aba yakiriye ubuntu bw'Imana bumutandukanya ababarirwa ibyaha bye nawe kwatura niki biravuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe nawe icya mbere iryo cyanditswe kiravuga ngo niba ngiye nkukoshereje sibyo ngomba kuza nkakubwira ngo mbabarira kuko nagukoshereje ikindi kandi niba mfite tuvuge icyaha kimbangamiye ubundi kugira ngo uzabashe kugira nzabashe kuza nago twahura uyu munsi ngo miteza nkubwire intege nke zanjye cyangwa nkubwire ibyaha byanjye nakoze ntabwo mbizi wenda ushobora kunshyira hanze cyangwa ushobora kunsuzugura cyangwa ukanyumva nabi bisaba ko nkwizera bisaba ko ngutrustinga kugira ngo mbashe kukubwira ibiri mu mutima wanjye na uwo mukristo wakiriye agakiza wakiriye imbabazi z'Imana kuba yazakire ntibivuze ko intege nkeze zashize niyo mpamvu navuze ngo umuntu uvuga ko adakora ibyaha aba yikina wa mugana aba yibeshye kuko ibyaha birahari tubirimo turabikora ariko Imana ishimwe yuko idukuza tugenda dukura umwana ukivuka cyangwa se uri gukura ashobora guhaguruka akitura hasi ariko umwana wawe yituye hasi ntabwo umujugunye uvuge ngo nabyaye iki n'iki nabyaye koko uramwihangana ukamuterura ukamukomera amashyi kuko urabizi neza ko ibyo urimo kumugaburira ibyo urimo kumuha umunsi umwe uzabyo kubona arimo kwiruka urumva so rero iki kwaturanyako nuko banze kwiga kwizera urukundo rw'Imana biravuga ngo ntago muzi ko kugira neza kw'Imana ariko kubareherereza kwihana bora ni ikintu gituma mfungukira Imana ngavuga ngo Mana iki cyaha kirandemereye mfasha nuko mba nizera Imana ariko ibintu byo kwatura kubera ubwoba ngo ni ntatura biragenda gutya ni ntatura sinemerwa imbere y'Imana uko ni kwatura kwa fake kwatura kwiza ni kwa kwatura gushingiye ku neza y'Imana ubona n'urukundo rw'Imana no kuba uri free uri vulnerable imbere y'Imana kuvuga ngo Mana usibye ibyaha ntabwo ari ibyaha gusa intege nke zitandukanye Imana ashaka yuko tutagira ikintu duhisha kuko iradukunda kandi urukundo rwayo ruruta imbaraga intege nke zacu izo nyigisho ziri hanze ngaha zirabwirwa abakiri batoya bamwe bakazishinja ko zongera intege nke mu bukristo bamwe bavuga ati kuko muri make baravuga ngo zirahereza kuraje urubyiruko kwibera ubukristo buregeza nkoresha mvugo buregeza nawe ni kubibona abantu bavuga gutyo baribesha cyane kandi jana ku ijana Paulo yaravuze ngo mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 yaravuze ngo naje mu banyuma mu ntumwa zose kandi babizi ko yaje nyuma ntanubwo yabanye na Yesu ntanubwo yigeze namubona ugendeye ku mateka ariko aravuga ngo nakoze ibiruta ibyo abandi bose bakoze isezerano rishya rimwe ibitabo 27 Paulo yanditse 13 urumva icya kabiri cy'isezerano rishya ryose yagiye ahantu hatandukanye no kuba ubutumwa bwiza tuvuga uyu munsi hano nk'abanyamahanga ni ukubera Paulo niwe wenyine washoboye kuva muri Isirayeli akajya kubuvuga ahandi abandi bamukurikiye nyuma aravuga ngo nakoze ibiruta iby'abandi bakoze uzi impamvu yavuze gutyo ngo niki cyabinteye ngo ni ukubera ubuntu bw'Imana bundi bwatumye so ni ukuvuga ngo ubuntu bw'Imana ubwo iyo ikibazo gihari buriya si ubuntu bw'Imana oya kuko bwuzuye muri bibiri n'aho wabuhungira kuva mu itangiriro ikibazo wenda gihari ni uburyo bwo kubwigisha butarimbwo ikindi kibazo gihari nuko abantu abenshi bashobora kuba batabwumva bagahita babwataka babuzimya batarabusobanukira ikindi kandi impamvu babiregera urubyiruko bagombye kubibona nkaho kubera iki birimo gufata urubyiruko wa mugani wabo impamvu babivuga nuko turimo nuko batabyigishije ikindi turimo ni monde iganjemo ibintu bihamoringa cyangwa se byangiza cyane byangiza urubyiruko noneho bamwe bakavuga ati rwa rubyiruko rwangiritse rukinjira mu matorero reka nkoresheje ijambo uri umutinganya akavuga ati ntacyo bivuze I've been saved by grace nakijwe kubwo ubuntu nubwo ndi umutinganya undi
he's committing adultery. Arakora iby'ubusambanyi ariko even though I commit that I've been saved. Narakijwe. Ibintu byose, ibintu byose na abavuga gutyo, ngiwe ntabwo mbifata ko ari abantu basobanukiwe ubuntu bw'Imana. Oya. Ubafata uti abantu kuko benshi hanze anga barahari bavuga ibyo ngibyo kandi wari bimigendere wari bimivugire wari bimikorere of course urabyumva nuko bari kubivuga n'umuntu uri gushaka urubwitwazo rwo gukora ibintu bye ariko turebye Paulo n'abandi bose bandise ijambo ry'Imana ntabwo bigize bitwaza ubuntu bw'Imana ngo babe ubuzima bwabo ahubwo babayeho ubuzima bwiyegurira Imana kurusha kandi bagendeye ku buntu bw'Imana ahubwo niyo bamuvuga umuntu uvuga ngo noneho ndumutinganye nimwe uvuga ngo ndumutinganye ku bw'ubuntu bw'Imana ibyo rwose nane ngo twagombye kubitinda ni nikosa buri rikomeye kandi nabagarukaho don't worry you have been saved already ari uwo ngo uvuga don't worry ari uwo ubivuga of course urabyumva yuko ibyo ntagari ijambo ku bw'ubuntu bw'Imana ni Kristo reka nkubwire ibaza Imana yaricaye mu ijuru iravuga ngo niki kintu nakoresha kugira ngo nkizise irebye ibone igisubizo ari ukoresha ubuntu bwayo na twebwe turusha Imana ubwenge ku buryo tukavuga ngo iki gikoresho yakoresheje kudukiza nicyo kintu kigiye kurimbura abantu ndasoza mvuga ngo bamwe babuhinduye isoni nke nk'uko Paulo yabivuze bamwe bagize gute babuhinduye isoni nke ehe nyine ukurikije uko tubyumva twavuga ko babuhinduye isoni nke ndumva na Yohana yarabivuze ngo Yuda yaravuze ngo murwanire ibyabera bahawe rimwe niko yavuze ngo harimo abinjiriye muri twebwe rwihishwa bagenewe kera gucirwa witeka ngo abo rero bafata ubuntu bw'Imana yacu yego bakabuhindura ubwisoni bareka nkubwire abantu bangize ubuntu bw'Imana kandi wabivugaga niwo muri zana umwe twavuze uza abantu bangize ubuzima bw'ubuntu bw'Imana niba abantu nakubwiye bagiye kuroga abantu bibo muri Galatia na abantu bashaka kongera amategeko n'imihango y'abantu bashaka kubyongera ku buntu bw'Imana yarangije reka nkomeze ijambo yavuze ngo nibicu bitagira amazi mu yandi magambo ibyo bavuga ntibihwanye n'ibyo bakora reka nkoreshe iyo mvugo Yesu yaravuze ngo muzabamenyera ku mbuto yego ubwo buntu bw'Imana uvuga cyangwa n'undi yavuga butagaragarira mu mibanire yawe n'abandi butagaragarira mu buryo wirinda icyaha nibwo ubuntu bw'Imana nakubwiye ngo ni ikintu Imana yakoresheje kugira ngo idukize eske twizera Imana ese bufite ahubwo reka nkomeze bufite imbaraga zo kuturinda n'icyaha kandi ariwo wazanye ijambo rivuga ngo ubuntu bw'Imana bwaramunetse butwigisha kureka kutubaha Imana uvuga ngo nta kindi kintu kiriho kwirinda kwawe ntabwo kurusha ubuntu bw'Imana kurinda ibyaha mu yandi magambo ngo abo tukibona bafite indi mico n'indi migendere kandi bavuga ko basobanukiye n'ubwo buntu ubwo sibwo none se reka nkubaze nanjye nkubaze mbe umunyamakuru none tufata abanga ubuntu bw'Imana bwa bundi bavuta ko ari ubuyobe abatabwemera ntibanabwigishe bo nta byaha bakora barabikora cyane ibyaha bakora babuterwa n'iki niba batemera ubuntu bw'Imana niba ubuntu bw'Imana butera abantu gukora ibyaha abatemera ubuntu bw'Imana ibyaha bakora babiterwa n'iki babona ikibazo baguterwa na icyaha kiva muri kamere idasobanukirwa so ni ngombwa ngo rero imyitwarire y'abantu ntago ariyo twakagombye kwitirira ubuntu bw'Imana ko ubuntu bw'Imana ni ubutumwa bwiza ahubwo niba umuntu afite uburyo afata ubuntu bw'Imana akabukoresha kugira ngo yikorere ibyaha iyo ni kesi y'uwo muntu agomba kwigishwa afite ikintu ataramenye aranibesha niba yumva ko azi ubuntu bw'Imana ahubwo tugomba kugaruka tuvuga ngo ubuntu bw'Imana nk'uko twatangiye tubivuga yuko nta muntu uri hano ku isi udakeneye ubuntu bw'Imana ahubwo dukeneye gusobanukirwa neza noneho ubwo buntu bwakoresheje Paulo agakora umurimo yakoze ubuntu bwahinduye Paulo wari umwicanyi kuko nta kindi cyamuhinduye ntabwo ari amategeko ntabwo ari iziriye nta nubwo ari no kwirinda kwe yahinduwe n'ubuntu bw'Imana buramutransform yego ijana ku ijana ubuntu bw'Imana nibwo bushobora kuguhindura neza cyane ukaba umuntu Imana yakuremeye kuba urakoze cyane pasiteri ikiganiro cyazamo comments nyinshi ariko mwese muzaduhe commentaires zanyu ko mubyumva ariko Paulo yaravuze ngo ubuntu bw'Imana nitwabaye kugira ngo dukore ibyaha ubuntu bw'Imana twabuherewe kugira ngo dukire aho kugira ngo dupfe ubwo rero ntabwo ubuntu bw'Imana buduhereza uburenganzira bwo gukora icyaha ndumva ari wo musozo twasorezaho
kandi ubuntu bw'Imana nyine baratwigisha nkuko twabivuze. Nkuko bivuze ndangirize kuri aho kantu uvuze. Tureke gufata ubuntu bw'Imana nk'ikintu Imana duhaye cyangwa se nk'inyigisho. Kuko Bibiliya ntahantu igaragaza ko ubuntu bw'Imana ari inyigisho cyangwa ikintu runaka twahawe. Ubuntu bw'Imana biravuga ngo Kristo ngo twamubonye yuzuye ubuntu n'ukuri. So ubuntu ni kamere ya Kristo, ubuntu ni Yesu Kristo. Niyo mpamvu umuntu wese uzavuga ubuntu bw'Imana atavuga nka Yesu, abuvuga nk'ikintu, birashoboka ko yayoba akavuga n'ibindi bintu bitari byo. Ubuntu bw'Imana ni umuntu witwa Yesu Kristo. Okay. Rero ntidukore ibyaha ngo ubuntu busage, niko birivuga. Turagushimiye cyane Pastor. Ndabashimiye namwe cyane. Pastor agiye gusoza dusengera mwese bari badukurikiye. Ufite ko nawe ubyumva, ufite n'uko bitekereza, waduha igitekerezo. Ariko nyine twirinde hanze ahangaha wa mugani Satani nawe Bibiliya niho navuga ngo umuntu yarabibye amasaka, umwanze nawe araza yarengera abibamo urukungu. Ariko babireke bikurane bizasobanuka hanyuma. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Turagushimiye ku mwanya mwiza waduhaye, dushimira n'abakunzi bacu badukurikiye. Kandi turatekereza ko n'ubutaha tuzongera tukakubona. Murakoze cyane, nanjye ndahari igihe cyose. Murakoze cyane, reka Pastor adufashe gusenga. Yesu turagushimiye ku bw'umwanya waduhaye wo kugira ngo tuganire ibyitubaka amagambo yawe, ijambo ryawe. Ndasengera twebwe turi hano ndetse n'abadukurikiye kugira ngo umwami iri jambo ribashe kubafasha ndetse ribahe no gutekereza no kujya gushakisha byimbitse, tumere nka ba bantu b'i Bereya bahoraga bumva ijambo ry'Imana bagasubirayo bakajya gushakisha ngo bamwumve niba ibyo babwiwe ari ukuri. Reka Umwuka Wera akomeza duhishurire ibirenze n'ibyo twavuze kugira ngo bashobore gusobanukira ndetse no mu buryo buhambaye ubuntu bw'Imana n'urukundo n'ubusabane bw'Umwuka Wera bikomeze bibane nabo, bikomeze bibabere inkingi y'ubuzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo. Amen.